Iyi ni Nzuri Business Group Limited. Nk'ibisanzwe tukaba tugufitiye inzu nziza cyane iherereye mu karere ka Gasabo, Indera, haruguru gato y'ikigo cyitwa cyangwa se ishuri ryitwa Doctrina. Iri mu kibanza gifite metero kare 565, ifite saro imwe ndetse na salle à manger, ikagira ibyumba bine ndetse na toilette ebyiri. Iruzuye neza, ikaba ishaka miliyoni 23 gusa zishobora no kuganirwaho. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro biroroshye, hamagara 0788486797 cyangwa se uhamagare 0782220123. Ushobora no kutugana ahantu dukorera, ni hano ku Muhima, hafi yo ku nyubako yahoze ikoreramo Yamaha, neza neza hano kuri feruje zo ku Muhima, ku nyubako y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Uri kuva Nyabugogo n'ibumoso bwawe. Ushobora no kudukurikirana kandi ku mbuga nkoranyambaga zacu, ukabona ibindi bikorwa cyangwa se ibindi bintu biri ku mbuga nkoranyambaga zacu tugurisha, haba kuri Twitter, Instagram, Facebook ndetse na YouTube wanditse Nzuri Market. Ushobora no kudusura kuri website yacu wanditse www.nzuri.rwa. Nzuri Business Group Limited, ikaze.